usomve ngo birangoye noneho mabiraza gakutira n'ubukene bwo muri no Kigali haje ubundi ukora iki ko hanga ni iminsi maze muri Kigali wambye ko virwa 100 ubayeho gutubundi cyane se kuyo mbonye ndamutse nshimi imana nyi none se unwa amazi ukaryama bigenda bite akaguhangana nange wowe ushagwana ngiye mpangana nawe ntabwo byakuda ko duhangana ahubwo nawe ikiza ndabona icyo kibazo wakivamo ko kigendera kuri reka ye nyive mu mbese yego kuko nabwo z'icyo nshoboye ngewe kishoboye mbese mu mecyo ushaka ko duhangana gira inkubwiye bikugira ngo ahubwo uje kuve kure y'ibindi bintu kugira ngo nawe ntabe gushyiramo ukiriho ngewe sinzagaruka hano kubatera ubwoba uri kubyumva neza sinzagaruka hano ngo nguje gukora ikintu nzagaruka nje gukora icyo nshaka gukora kandi bidatinze I am a Kurumakuru. Anita VIP na telefone byageze. Kandi nana kigaje gira ngo sinagize imana. Eh. Wa mugabo. Burye naragiye. Nagiye nihuta nagutinza. Ndaguruka ndagenda. Neza nageze ku muryango. Neza ndabo yinjiye. Wow. Uzi wose yambara isambaza. Isambaza ngo musingwa mu gihe uvuye ku mugaragara mu mutarwa. So ndamubishye ni hari umuntu wari umuntu ku telefoni inso utsara ku ndabyo ni ndamita basa ngo telefone no yasubiye mu biko bwa yego ahubwo aho ngaho none ngiye gikumba nabizicyuye afite none telefone yasubiye mu biko gute nagiye rero mita ngenda ngita ngihindura kinyuma nyuma ine ni yaranje nyine nawe byumva nk'umujama ndagenda n'inzi n'inzi ndagenda gutya tugira gicomeka ndavuga nawe batabimenya atabibonye nigeze nabirabukwa ariko nyine umve ngo ntabwo byabyoroshye eh gusa nyine none si okay byo birangiye hanyuma sina yandi makuru bimeze bite nta makuru babashe kumuvumamo none zari fara nashashya we ntabwo byoroshye kuteza gusa naganiye nawe nyine mbwira ko ngumo kumeza nka kunika mashyiramo imbaraga yego none rero aza no kumbwira ukuntu ngo buriya ngo mufashe ku ngufu yewe no mufashe ku ngufu urabyemye sinari nzi ukuri se ngize ngo ni wowe se ubu nzi ukuri urabyemye gusa nk'umuntu nyine mu kazi nyine nzi ndi kumukorera nava ni yego tugomba kumuneka nibyo ariko ari mu kwangara kwanga cyane none se ahubwo uko kunyanga byo ndabiza ahubwo nta mugambi yaba afite mu bishe wenda runaka nk'umupanga ushobora kuba ari kundeguriza mu byaba yarakubwiye cyangwa se ukamenya mugambi ntarari yambwira pe hao nta mugambi yigeze ambwira kugira ngo akantu ko kumfungisha nkano kubwira rubati nkaka nta bintu na kimwe wumvise gusa ikintu cyo kuvuga ngo ariko kugufungisha bimenye ko nani bagiye yakakomoje umuki yavuze ko ngaza gufungisha kandi uri nakunda na fande ufande niho ndi nigeze kubona mu rubati bamusirikare katembobara yambwiye ko ngo azamu nawe ngo gasa azamukurega agrade mu kuko biri muri process bi hafi okay komeza wowe nyine ukomeza umugende ukomeza igahunda yacu hanyuma nanye nzakomeza nkundi byo gukora nk'umusirika nta mabwe ku musirika ya nkuru mutima hari umuntu nari nyine guhamagara nakwandika ku telefone ubu se telefone vuye iwawe ubwo nazi nifite ngiye urajya wanire ndetse gato azoba kiri tebe mu gihe ntabwo byumva ni tuzobanurira ndavuze ngo
wanive telefone ugahamagara. Kenzi, twese nasoni. He? Siko ntabwo kugira. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm not sure if you're a good person. I'm going to go to the house. Anita nyine araho. Araho nyine subize se ko hari gahunda yuko nyine yo kumunekera Barabas. Naho sigarima nikoze? Eh, nyine nyine sigara binjanye nyine n'azamfasha. Niyo mpamvu ntari mara gufasha bya kera. Ah, usebwa ibyora. Naho bihuriye. Se mbwira nyine urima niko mu wihe buryo. Iri no kumunekera Barabas nyine ibye kora nyine. I'm going to go to the house. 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 I'm going to go to the house
Oya, nak kerja jera orang. Ah, kita ni kau milih miskwa. Namu nang kau milih sah. I'm going to go to the house. Bakunzi ba filime nyarwanda tukuzene filime nshyashya isohotse aka kanya yitwa Dufite Imana Dufite Imana. Mugore neza nagiye hanze njya kwiga ariko nza gutera umukobwa inda mbyara bwiza none nguyu yego rwose mugore mwiza ndagukunda nzamurera. I'm going to go to the house. Dufite Imana.